numvise nihebye cyane numva koko byanze bikunze nta mututu ushobora gusiga. When they left, I was absolutely desperate. I thought we were lucky to have survived until then. I thought although the whites came, they abandoned us. We are going to get killed. Natwe duhagarara aho ngaho dutegereje ko twumva ko urokotse arokotse. They wanted us to show someone who just got killed, which we did. Ikintu cyagaragaye ko badutaye baratubwiye ngo ese ngo mwatwereka ko hari abantu bamaze bishwa kano kanya. And then they started to leave and left us without any protection. Mu bantu bayoboraga ibitero arimo inyuma nabyo tubanza kubigeraho ikibazo tutangiye no